niba nibuka neza siwe wakundanye n'igisambo cyagisambo kandi ntabwo ko bitari byavamo nyine kuko yanze kureka kwiba kuko uracyagikunda ariko cyanze kureka kwiba kuko ndabona sinzihanganira ubusambo bwe Kenisi yagize ibyago akundana n'igisambo n'amahane n'igirira ariko mubaza nawe ugira amahane cyane ugira amahane oya ngira amahane reka nkubwize ukuri Angeli Imana izandinde umugabo rwose tutazahuza umugabo rwose nazabwira ngo dukore gutya tubihure njye nimbona ko umugabo wanjye anywa agacupa gisinkunda no kunywa pe ariko hari ibintu wigomwa kugira ngo utange amahoro hari ibintu reka unywa gake se nta na kamwe njye ninywera fanta ariko niyo fanta mbonye ko irabyara ibibazo nayireka nkateka igikoma nkashyira n'isukari nkawe none se wenda dusoza kugira ngo cya gisambo uzemere mubane bizagenda bite ubwo nyine yareka kwiba nkabibona aretse kwiba twabana akareka no kujya mu bagore ibintu bibiri nawe yajyagamo ubwo niba ajyamo simbizi ndamufata ariko amufashe ubwo nyine yabireka umufashe ntabwo dushobotse buretse gato umufashe yakora iki yabireka umufashe yahita abireka umufashe ntabwo ndamufata simbizi nimba bajyamo uramutse umufashe